Kayitare yo ikipe y'abanyarwanda niko abafana bayo bayita umubare mwinshi w'abafana umupira w'amaguru be no mu ndirimbo yayo isaro ry'inyanza ariko umuntu urimbira irandirimbo bita isaro ry'inyanza niba yitwa Monsibire niba Monsibire aririmba amabareyo arakantu nakunze bavuga ngo ngo nugera ikabare ngo zansurize ngo zansurize bagore ngo mubwire ngo kagere na Jackesh ngo arimo ngo barabimariramo ngo njojori na sina ngo babaye abapolisi iyo ni yakira cyane ndiko ni yakira cyane yaravuze ngo nuge ngo nugera ikabare ngo zansurize bagore Johnson bagore marehemu ngo uti sina na jojori babaye abapolisi nyine basigaye bakinira polisi ngo kagere na Jackesh ngo babimariramo ngo babimariramo anyibutsa nyine ba Samson Jackesh na bakagira akuzwe n'imbo yarangira yarimbaga ibyabaye icyo gihe nyine nyari imbo ya iza yagira kirekire mu bantu yaririmbye bakirimo n'umuntu witwa Mugemana doctor ariko abandi ni abafana nyine bamuhawe n'Imana bose barimo ba ngwibuze ijambo meya ngo numva budara tinumbira abandi nyakunda kuyumva cyane Rayon Sport rero muri gahunda yo gukomeza kwitegura umunsi w'igikundiro aricyo bise Rayon Week bazakoramo ibikorwa bitandukanye birimo gukina imikino ya gicuti banatangiye ku munsi w'ejo ejo rwose banatsinda ikipe y'Amagaju bitego bitatu kuri kimwe barayirushije Rayon Sport kandi ejo rifitemo abakinnyi kandi Amagaju yatangiye imyitozo hakirikare mu byibuka ibyo nabyo yatangiye imyitozo hakirikare turashidikanya ku bushobozi bw'abakinnyi b'Amagaju kandi ubwo rero yakoze impinduka Roger yabanjemo hariya batacariye batakabange yabanjemo abonye ko Ombolenga fitina yari yambaye Brassard Kabange akina na Murax na Umar Nyenge Bugingo Akim akina gatatu ntabwo ari iki nigeze kubabwira ngo Master ngiye nemera Kabange kurusha Master ku mudefenseri wundi nyine waba uri inyuma ya Mitima Aimable none umudefenseri w'umunyamahanga uzaza na Omar uwa gatanu defenseri wa gatanu nemera ko Kabange yaba ari mwiza kurusha Master cyo ni igitego cya Rayon Sport yari kuri TV tene babonye cyo ni igitego cya Bugingo ubwo urumva pasi yari yabanje mu izamu Ombolenga kabiri Bugingo gatatu Kabange na Omar Nyenge hagati Roger akina na Richard na Fisto Haji Pascal ku mpande Rukundo Abdulrahman akina icyenda Richard ukuntu ajabu yatanze pasi yakumurende yari mina anyibutsa Pierre n'umuhungu ariko ni umunye musore we ni umunye musore urikije ukuntu utanze n'umunye hengeze nk'uko kwa Pierre wagira ngo ni umudaho ahenge cyaye moso dore yo atari moso nziza cyane Richard muri centre ako no musore no umunye musore no ariko nabugingo nawe yagize ubwenge yabugingo azi gukina cyane yagize ubwenge uburyo uriya mupira nono yabaze nurengiza yashyizemo imbaraga nyinshi mu kuguru yashyizemo balance baro ayishibura umunye zamu asaga nk'uwasohotse araro kubara ibintu bibiri muzamu nta ufate kandi nturengizamu abenshi rero barawurenza kandi nono ubugingo abikoze ari umudefenseri abari kuri TV 10 ndetse no kuri YouTube abatakaho bajyanye umukwaju nakira ntiyapfa kuyitsinda nta mpira turabona wishu muzamu aho gushyira mu bwenge watera ishoti ry'imbaraga ariko se Timo yageze abajyamo mitaka bari kumenya academy yaragiye kuri pasi kirimo ariko wowe basinye itego n'abanyeri kadimi ubwo itego cyakabaye cyatsinzwe nande na Bagayogo cyatsinzwe n'uwitwa Adama Bagayogo ukomeje guca impaka aracyara umwana ariko impaka arimo arazica rwose yagiye masimbuye oya ejo mu bitego bitatu rero yatsindiwe n'abana bato ngo Petit Messi uramubona abashaka guterera muri centre n'abashaka kwiga uyu twa Jesus ngo niwe wakoze majyapo centre cya gatatu nawe uwo mwana ngo wowe mu kipe utanije imyaka arimo azamutse utazi rwose no kuvuga ngo muri kipe umukinnyi wa ntuza wa wakiranga ni umukinnyi w'uyu muvugizi w'u Rwanda uyungirije mukuru arinda ye ni umukinnyi wa mukuru arinda hariya mukinnyi batsinde igasizana ni umwana bakuye muri tsinda batsinde ariko nyine abo bana bapfa kwigaragaza badafite aho bavuye bafite abana bati ikipe nziza buriya batsinda tuzo ni coach KY wamutozaga yagiye muri Rayon Sport akoramo test baramufata ubwo bamuha lisansi se cyangwa muri junior ntekeza ko bazakina muri Rayon bazakina muri junior nuware mukura nuware kabisa
ntabwo ari uw'Inyanza, ntabwo ari uwambungira. So ubwo rero igitego ahubwo si uyu nguyu, dore n'uyu nguyu hari habaye offside, hari n'uyu nguyu ufite imoso nziza cyane kuko n'amacu ibanza yabashyira gore namubonye muri ya mikino y'agaciro akiniraga Kanyabugabo. Yakiniraga special team ndamuzi, harimo bavuyemo mbere cyane kabisa. Ariko iyi sezo hari abakinnyi benshi bazaba badafite akazi sinzi kabisa. Bazaba badafite akazi, bashobora kubura amakipe cyane. Narwo wabonye anta wabonye paplay tentative agira buri gihe aza gukinamo hagati cyane, nyine no mu numero 10 ubwo kumukinisha ku 9 nta muntu Abdelrahman paplay uramutse ugereranyije mu bakinnyi Rayon Sports yazabanzamo bazabanzamo muri championa. Iki ni igitego cya kabiri cya wa mwana witwa Dama Bagayogo. Ameze nka kamara mu bakinnyi hano wavuga bazabanzamo ni Rukundo Passion. Ni ndi kuri yo Passion, ni Ombolenga Fitina, ni Omar Nyeng, abo si batatu. Nge ariko izamu rya Rayon Sports bizarangira Kadima abanjemo. Niko ubibona Kadima abanjemo. Aya ni Passion biragoshye. Hari uwo bari gukoresha se nka ndamubona ariko amakuru mfite ajyanye n'iki nkura mu bakinnyi bariyo umuntu uzizamu ni Kadima. Oya nta Kadima babivuze championnat imyitozo itaratangira bikubwiririkira Hitimana ntacyo ariko ikibuga se kugura ntago ndabona match ya Rayon, niyo mpamvu ndashaka kugira icyo mvuga nzabireba. Bakimusinyisha fite amakuru mfite ngiye abakinnyi banyibwirira bariyo bakina nuko uyu muntu bita Kadima ari hejuru ya Passion, sindabona Passion Kadima. Ubwo batagereza ikosa rya Passion, ndamuzi ko akora amakosa agira amakosa, nawe uraribona ikosa yakoze ariko gukina mwizamu tureka tubihe igihe nibyo byiza. Ikizamahirwe Kadima nategereza amakosa ya Passion ariko Passion akimara gusinya mu Magaju baravuze ngo ntuzabanzamo nge simuzi baravuze ngo ni umuzamu w'umuhanga ku buryo Kadima azajya simba ariko nk'iryo kusanta kandi batangiye imyitozo urabona Eric Coach ntaraza Santa Kadima ntago ari umunyezamu w'umusko ariko agira dukose turaho agira ibintu utamenya. Basubize mu kiza gitego cy'amagasho rebo nyine ukuntu akora amakosa ukuntu areshya ntabwo igitego bakakimutsinze celebration basubije nyuma cyane ariko akora udukosa ariko ngewe icyo nkunda nyine nuko niba tubona abageze hamwe babiri bari ku rwego rusa nk'ari rumwe barwana umwanya hakine ukwiye cyane. Ubwo rero Rayon Sports itsinda bitatu kuri kimwe uyu w'amagaju sinari muzi ariko baravuze bati isoruti mbi cyane indeshyo ye cyambere ni muremure irasoruti ni mbi aswasa umupira kandi si ubwa mbere akoze irakosa nyine biramugura zino baro aeriyene kandi ni muremure. Ikindi Rayon Sports izahita ikomereza he Musanze ubwo abareyo bazajya Musanze nibwo bazabona none baharuna na ba Elenga Kanga babaye umwanya uhagije wo kwitoza kuba tayari buriya ngo hari yo mukinyi mwe utisha kavunika mukinyi wese abashaka gukina ariko abatoza barabireba bakavuga ati dushobora kumubura kandi tumukeneye. None umutoza uri gutoza no fitness nyina azi uburyo umukino mukinyi abari tayari ni ryari ukwiriye kumubanzamo ngo akine agwe umusaruro mu gihe umugande Shazibari ngo ashobora kuzira ijoro banza sa n'indege iri joro azatangira imyitozo ejo ntagihindutse kwa gatanu ariko ntabwo azakina kwa gatandatu urumva ntibishoboka wari umuntu arwaje mu muryango we. Andi makuru ava muri Rayon Sports nuko Robertinho mu masaha ya saa saba gutyo ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali mwenyewe nibwo yahasesekaye rwose hari umubare w'abareyo bagiye kumwakira bamaherukaga mu myaka wa Nyanza na Bunyara hari itanu ishize nabonye ba Nyanza nama isi za marangi Claude muhawe n'Imana yakiriwe neza cyane abitwa bashaka nababonye eshaka muri match muri gikundi forever muzeshaka mutera na yambu rwose yantunguye cyane we na motish dore nguwo kabisa ku kibuga cy'indege bari kumwakira Robertinho ahantu yaherukaga mu myaka 5 ishize yagira ibihe byiza cyane abareye baramukunze uramubona El Pucho El Pistolero Ngabo Ruben Ngabo yamwakira baheruka narya ngo Ngabo yari umunyamakuru Claude muhawe n'Imana none ubu ni umukozi nka Robertinho. Claude abwira abanyanza Claude ko ari umuhe indabo ni umukobwa uzitanga Claude nawe yavanze protocol Claude urahe indabo umusaza nawe
kandi ari umutoto uzimuzaniye mukobwa nutanga indabo Claude kweli Ken sisha Claude ari kugwa TV ka kantu ka akora papa ndabyibutse Ken sisha abarebare baje rero nubwo byari mu masasa toza amateka toza amateka muri rongo muri abyibushye cyane Robertinho toza amateka akoze byinshi nyanze ko dafite ibiradio ra yakoze byinshi na Rayon Sports kuza ntekereza ko ari cyazongera abahungu be kabisa ubwo ndavuga groupe Rayon Sports ifite abakinnyi beza yaguze ya ubwo rero nta gihindutse uyu munsi si ubuntu ari gukoresha tize uko nyenda kose arajya mu nzove abafana bare uyu munsi muze kujya kwirebera umutoza cyane kuko yaryamye abonye umwanya wo kuruhuka kandi nta kindi kimuzanye no gutoza nta minsi rega afite ihagije match ya zamirivu agomba gutangira gushyira mu buryo ibintu bye ubuyobozi nabwo nibumugirira neza abo bakini bashya bagomba kuza bakabamuzanira vuba kugira ngo azafite ikipe yuzuye yuzuye itariki eshatu so nguwo kuri airport rwose yakirwa neza ubwo uyu munsi rero akora cyangwa ni ntabwo iri bukore aya irakora ye Rayon Sports irakora n'ije zakora Rayon Sports kuzajya umusanzu kwa gatandatu kugira ngo tumenye ngo abafana bareyo barajya kure imyitozo yayo bihagaze gute ariko bagombye guhe izo ngabo natubwije Ruben Ngabo tangaza niba kuna zoezi ama wachezaji watapumzika leo chukua bapumzika bose ntabwo bakinye ibi yose abatakinye bagomba gukora bagomba gukora n'ejo bakamyitozo ya nyuma deni bakagira aho bakinye bagakora imyitozo yoroshye ah Rayon Sports ntakintu cyabuze gukora kubera match ejo se oya wenda abakinye abakinye wenda ashobora kubakoresha déclassage ariko abatara kinyo bagomba gukora kugipiza kinyo kwa gatandatu nako no batako baraka sinye muri etenseri abatozo ba etenseri ni bande mu Burundi hari mu Burundi nabonye shaka batoza Rayon Sports irakora saa 9 nibyo Rayon Sports irakora saa 9 Robertinho Rayon Sports irakora saa 9 kabisa Robertinho ngo afitanye inama n'abayobozi mu kanya kugira ngo abanze gusinya kugira ngo twatwibagiye yuko agomba gusinya ntibaramenya niba ari buze ariko amahirwe menshi burano uko ashobora kuza gukoresha nyuma yo gusayina mukataba ariko ikipe irakora biganiro okay. Kazungu Clever icyo bita Rayon Day umunsi w'igikundiro ku itariki 3 z'ukwa 8 ibintu uri gutegurwa n'ibintu bitegurwa yego sumane wa wundi wagasoje ikintu namenye baracyari muri negotiation baraganira urumva ubuyobozi bwari babuganira ariko bakora iki gishya menshi nuko kwinjira make zaba ari note ya 3 nayo nayo nakandagiye ibanze nge simbishyigikiye bitatu nushaka ubigumishe kuri champion ariko umunsi nkuriya nushaka bitanu rufu tano birekeneye amafaranga reka ariko n'ikiro rubwayo itimu nayo irakomeye bazakina nayo iriya stade ijyamo ibihumbi 40 nushaka ibijana bitatu nayo kuri match ko nge nabahaye urugero match ya Rayon Sports na APR y'ubushize abantu baguraga itike y'igihumbi 10 ariko kazu kandi ni match isanzwe nta bakinyi bashye none wazamira hari ba Faisal Salum ni gitekerezo mfite ariko mu gihe uva ngo ukeneye amafaranga barimo barabigana ariko nanjye iyo utegereje amafaranga n'ubu nyine kuyabona nayo nakandagiye rwose n'ubu kuyabona ntibaranzura team yenyewe ni Azam FC ariko nge najya ku ruhande najya ku ruhande rw'abantu ba bitatu oya reka reka kazungu ujye umenya n'ubuzima ariko abaturage ubu ngubu barimo nta mafaranga menshi Yesu azarinda garuka abantu batari ku bushobozi bo mwara bafite amafaranga n'abatayafite bitatu numbwira ngo badafite amafaranga sundi bazabona ryari biganiro bitanu muri stade amahoro na bitatu we wajya kuri Rwanda nge na prefera bitatu rwose bitatu nibyo byabari na prefera bitatu byabari bisanzwe rwose kuko stade ibihumbi urubaze fata stade kandi bana yabona bitatu hasanzwe hose none muri za VIP hero nuza gushyira 10 eh fata stade bari niyo bafatira kuri bitatu fata umubare w'abantu uri muri abo amafaranga arimo nubundi amafaranga azaboneka bazayabona bitanu na amafaranga menshi rega bitanu na amafaranga menshi bitanu na amafaranga menshi usko no muri biya bigu bikomeye ama championnat bitanu abari babantu barenze byatari bibaze nayo bitanu. Noti ya bitanu. Bitanu ni amafaranga menshi cyane. Ariko urumva nyine ntabwo baranzura. Yewe. Ndabivuga ntatitira. Amacya akwiriye kuba ari bitanu. Munsi wa Rayon wo kwerekana abakinnyi. Kuko ubwawe Rayon Sports uri kubita ku bitu. Uyu munsi uravuga uti muteranye yo kugura Muhire Kevin. Ntibayuzuza. Uyu munsi uravuga uti nta handi rero bagomba kureba. N'abafana nabo bagomba. Batayuzuza se bazatanga muri stade. Oya nta nubwo bitanu stade yakuzura ihitima. Nanye namfite impungenge. Stade kanyuzo nago yakuzura ibihumbi bitanu.
Musi mwiza cyane. Se Pierre do cyane na Simba sanga. Ku wa gatatu nayo mu masaha 11 tangira saa 11 gutyo. Nimwe byiri gutyo. Ko abanza izabana habibirori byinshi noneho match kaba match ariza bakaba mu mugoroba. Rero ntago arashira amasaha. Reza basanga itema. Ntago gahunda yose barayisoza. Ni cyo cyerekezo kubera ko ari ikipe y'abagore izabanzamo. Hari ikipe y'abagore ya Kawempe izakina na Rayo abagore. Matches zishobora kubera icyarimwe. Zishobora gutangirira icyarimwe. Naho biganisha. Shaka kuzaba amasaha 11 amasaha amwe